Akenshi twebwe tuvuga kuri generation yitwa post memory. Benshi muri mwebwe nta nubwo mwabaye mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, muyabamo gusa kubera ingaruka zayo zigenda zitugeraho ibihe n'ibihe. Niyo mpamvu rero twe twongeyemo icyo gipimo cy'ubudaheranwa. Hanyuma iyo turebye ibirimo kuva mu bushakashatsi, dusanga 97% by'Abanyarwanda bavuga ko bibona mu Bunyarwanda kurusha ibindi ibyo ari byo byose bibatandukanya, harimo backgrounds z'aho abantu bakuriye n'ibindi bitandukanye Abanyarwanda muzi byashingiweho n'abazanye politike mbi yanatugejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyo rero bitwereka ko hari impinduka zabaye zazanywe na politike y'igihugu yo gushyira imbere Ubunyarwanda, ari nayo yashibutsemo gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Ikindi naheraho ni uko namwe mu byo mumaze kuvuga, ibyo urubyiruko ruri hano rumaze kugaragaza mu mishinga yanyu, buriya immediate aftermath, nyuma gato ya Jenoside yakorewe Abatutsi, uko iki gihugu cyari kimeze, uburyo byagoranye kugira ngo gitungane kijye mu murongo, akenshi abari bahari babyibuka nk'aho ari ibintu byabaye ejo, ariko urubyiruko biramugoye kumubwira ukuntu ashobora kujya ku ishuri n'amaguru, ashobora kujya kuvoma kure. Rero iyo basanze hari abadafite ubumenyi buhagije kuri ayo mateka yacu n'uko byagenze, hari ababafatira muri icyo cyuho nk'uko nari maze kubivuga, bakaba bashobora kubiba ingengabitekerezo ya Jenoside, ari nacyo gituma dusanga imibare itwereka ko ingengabitekerezo ya Jenoside aho igenda igaragara hazamo no muri icyo cyiciro cy'urubyiruko. Ariko uko ubabona ukaba ushobora kubona bahindutse abanyabyaha, ariko ku yindi side ni victim y'uburere bubi bw'abo babyeyi gito navugaga. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ntitugomba kwibagirwa ko ingengabitekerezo ya Jenoside yabaye exported, yaragutse ijya no hanze y'igihugu cyacu, cyane cyane mu karere, ndetse ibiba mu karere aho tubona abayobozi bagikwirakwiza imvugo z'urwango, icyo twita hate speech. Buriya bitugiraho ingaruka, kuko iyo umuntu adashishoje ashobora kugira ngo wenda ibyo bavuga nibyo, bikaba rero bishobora gutuma hari bamwe bisanga bataye umurongo.